Nyine mvuze kuri Nana. Komera mwana. Twari dufitanye biri gupfa kandi kubera abantu nyine basi ndamushaka nyine tubonane tubonane. Nana twakoranye content, dukorana content yo gukundana. Mu by'ukuri yari inshuti yanjye, ntabwo twakundanaga. Ajya mu kiganiro aravuga ngo Mitsutsu twakoranye prank. Mitsutsu bamuhaye ijambo ku munsi wo gusezerana kwa Nana, maze abuze icyo avuga abeshya ko ari content bakoranaga na Nana, kubera ko yari amaze gusezerana n'undi kandi we yari yararahiye ko amukunda niyo byagenda gute. Tugiye kubirebera hamwe rero ibyo yakomeje avuga. Ese byarangiye ute? Dore ko anamuhaye amafaranga kubera ko yari abuze uko abigenza. Igihe tugiye kubana rero nitwa Budabi, iyi ni Habineza TV. Kora subscribe kugira ngo ujye ubasha kumva ibiganiro byacu byose. Reka dutangirire ku mavideo agaragaza mbere na nyuma, hanyuma twe turagaruka twongeraho utuntu dukeya duhishe turi mu bikari mutari muzi. Mbaye ikaze rero ku buryo burambuye. Ababizi barabizi, dore n'ukuntu namwanditseho. Oh, nimero yanditseho ngo ndagukunda. Oh. Ihangane Mitsu, ihangane kabisa. Akira my guy. Hayi, byari. Maye. Mukunda mwana. Mitsu, uko numvaga ari blague man, biri serious. Ndamukunda mwana, Nana ndamukunda nyine. Nyine mvuze kuri Nana. Komera mwana. Twari dufitanye biri gupfa kandi kubera abantu nyine basi ndamushaka nyine tubonane tubonane. None se Mitsu, turetse iby'akazi, ntiwabasha kumuva ingona ngo ubireke ushake undi mukobwa? Yakunda, ariko nubwo yaza ntabwo byambuza gukunda Nana. Eh? Mba numva bitambuza kumukunda tu. Ko ngo urabasezeye? Bye bye abakobwa. Abakobwa urabasezeye? Sana. Dufite. Ariko ufite marene we, uwo ni we. Marene wanjye ni uwa nyawe. Aho ni sawa cyane, aho ni sawa. Reka none reka mangiye cita, ndabona aje. Ndabasuhuje cyane cyane Daddy n'abandi mwese dukorana, ariko nk'uko bakomeje bavuga tihereza ijambo Mitsutsu, wenda bakabinyura hirya no hino, ariko kino kintu kangishyireho umucyo, sibyo? Nana nishimye pe. Nana twakoranye content, dukorana content yo gukundana. Mu by'ukuri yari inshuti yanjye, ntabwo twakundanaga. Ajya mu kiganiro aravuga ngo Mitsutsu twakoranye prank. Biriya mwabonaga byari prank, kandi koko byari prank, ariko njyewe mu buryo bwo kutica akazi kanjye nkavuga ngo turakundana. So Nana ntabwo nige nibyo buriya bakomeza bavuga mu ijambo mu ijambo. Nahise nzana n'undi nawe ari prank, n'undi wa gatatu turi kumwe, mubimenye ni prank. Njyewe ndashaka iki? Amafaranga. Ibi bintu mbishyizeho umucyo uyu munsi. Ibintu byabaye uyu munsi, ibi bintu biri sérieux ku buryo utaza kubikiniramo, sibyo? Nana kanjye nanagutwerere, ni ukuri pe, ntabwo ari prank, ni ukuri pe. Kitari hehe? Shyikiriza ubona ubushyuhe. Ese ngira ngo rero byose mwabyiyumviye, byari byinshi hagati. Ya Nana ndetse na Mitsutsu. Rero njye twabanye muri iki kiganiro ni twa Buda B ni Haburiza TV. Kora subscribe kugira ngo ujye ubashe kumva ibiganiro byacu byose. Murakoze.